Ashimwe abadukurikiranye kwegeza butumwa turabashimiye tubahaye ikaze mu gitaramo cy'umugisha turi kumwe n'abatumirwa bacu batandukanye kugira ngo dutaramire Imana. Rero ni ukuramya no guhimbaza Imana bihembura umutima wa buri wese dukurikiye. Rero tubanje kwishima mu mitima yacu kuko twumva tugiye kuvugira Imana. Ni amahirwe tubonye, ni amahirwe kwemerwa n'Imana ko tuyihimbaza. Ni umugisha kuri twebwe, nibyo kwirata, nibyo gushyirwa hejuru. Kandi abajya babona umugisha mwese aho muri turabasuhuje, abo dufatikanya mu buryo butandukanye, hari n'abandi bari kubikora mu bundi buryo. Mwese Imana ibahe umugisha. Hanyuma rero twishimiye kubana n'umugenzi wanjye. Amazina ni Tabi. Yego, ushobora kuba ari mushyashya kuyogeza butumwa TV. Mu kanya ndumva bari gufashwe, kandi turi kumwe n'umuprofesiyoneri kuri piano wacu, nawe agize igihe kuyogeza butumwa nta kibazo, aramenyerewe. Amazina ye n'umuntu atavuze Shabade, sinzi irindi yongeraho. Singira nkabo. Ni umusitari cyane, akunda gucurangira Imana. Imana imuha umugisha, agiye kuduhezagira muri ubu buryo bwo kuduherekeza mu miririmbire, ariko kandi ni ukugira ngo abantu bahembuke bose babasha kumva ubutumwa bwiza. Wari utakaje ibyiringiro yongera agarurwemo ibyiringiro, wari utakaje imbaraga yongererwa imbaraga, kandi umuntu wese ikirere ashaka kugeramo akigeremo. Yesu aracyahari, Yesu aracyakora, umunyembabazi. Niyo mpamvu turi kuvuga ngo reka isi yose ibiririmbe ko yakoze ku musaraba. Imana ishimwe kandi ihabwe icyubahiro. Ndumva twatanga ikaze tugatangira. Murakoze cyane. Niga muri kaminuza ya Kibogora Polytechnic ku ishami rya Rusizi. Niga Bachelor of Midwifery muri level 1, njya kujya muri level ya 2. Murakoze cyane. Turagushimiye Imana.
Mana uhabwe icyubahiro wagize neza Mwana ushimwe kubera ko watuzigamye tukaba twishima ubuntu bwawe Nyagasani icyubahiro ni icyawe reka kano kanya ubane natwe n'abantu bari bubirebe ubahe umugisha ubagirire neza Mana abafite imitima itenebutse bahemburwe nawe abatenebutse babura imbaraga turakwinze kugira ngo basubizwemo imbaraga nawe kubera kugira neza Bana natwe kandi imigisha yawe ikomeze ubane n'abantu bawe benshi bakizwe benshi bagiye ihumure mu mitima yabo kubera ijambo ryawe komeza ubane natwe tugirire neza ushyigikire kugira neza tubere mu rugamba mwami imbabazi zawe n'urukundo rwawe bibane natwe urakoze Yesu Mwami
erega Yesu waratsinze waritanze haleluya kubw'ibyaha byacu ntabwo bafite habe na mba mwami wanjye waratsinze
ubwoba nta bwoba tugifite mwami Yesu waratsinzeyo nta bwoba nta bwoba namba tugifite mwami Yesu agoba namba tugifite mwami Yesu waratsinzeyo nta bibazo namba byatubuza umutekano mwami Yesu waratsinze ni wowe unesha intambara zose mwami Yesu waratsinze ni wowe utubera umugaba ku ngamba zose turwana mwami Yesu waratsinze ni wowe utubera umubyeyi ubuzima bwacu bw'ubupfubyi mwami Yesu waratsinzeyo ni wowe watureze mwami turakura erega mwami waratsinzeyo ni wowe umenya ubuzima bwacu mwami Yesu waratsinze ni wowe ukiza indwara zimwe zananiranye mwami erega Yesu waratsinze reka isi yose iririmbe uru rukundo wadukunze reka isi yose izamura ibiganza iguhimbaze mwami Yesu waratsinzeyo ni wowe utumenya imigendere yacu mwami Yesu waratsinze gira akaduka ntabwo banabayo mwami waratsinzeyo ni wowe impumyi ugakiza abarwayi mwami Yesu waratsinzeyo wagiye uturengera mu byago no mu makuba ni wowe ugaburira ababuze ibyo kurya ugatanga minerivare mwami Yesu waratsinzeyo uhimbaze ntabwo badufite mwami Yesu waratsinze ni wowe utubezezeho mwami wewe ubwira bugacya mwami Yesu waratsinze nta bwoba namba tugifite mwami Yesu waratsinze nta bwoba namba tugifite mwami Yesu waratsinze amen zemera ibirenge byawe biteguza ayiwe urinda kwibonekera isinzi Imana irinda Imana irinda inzira ihora iri maso n'isinzira Imana irinda Imana irinda inzira ihora
nzakwica nijoro kwezi nuza gutinyayo kumanywa izuba ntirizakwica habe nka nijoro kwezi nuza gutinya kumanywa izuba ntirizakwica nijoro kwezi nuza Mana irinda ijambo ryawe rigashyikaho rijya haleluya twebwe nta mbaraga na nkeya twagira zo kugira ngo ubutumwa bwawe bushyike mu mitima ya benshi ariko wowe ufite imbaraga zo gushorera icyo uhagaze mu ruhande rwacu reka imitima idukurikiranye yose yumve iri jambo kandi bihongera bibuke imbabazi zawe turi kuririmba bareke ubwoba maze ushyirwe hejuru ibihe byose urakoze Yesu haleluya ko wakoze ibikomeye ku bugingo bwacu uri umunyembaraga isi yose ikuririmbire ishimwe ryawe warakoze ku musaraba ko twitagira Mana ushimwe uhabwe warakoze kwegura imitima yacu kandi ukagira neza buri wese dukurikiranye mu izina rya Yesu reka mbabwire muri bimwe muziho sindabona icyo
amen